rikambasuzi kandi bifurize kugira ibihe byiza nanaba ikaze mu nkuru y'urukundo rwa GAviN na NiCOle igice cya gatatu murabyibuka neza kubwo duherukana GAviN yari amaze gutora za ndaboze dore impamvu ku ifunguro ryawe rya buri munsi udakwiye kugiwerewe sawasawa garlic sawasawa garlic ni tungurusumu nziza cyane yera iwacu mu Rwanda ikaba ifite umwihariko wo kurinda indwara nyinshi zitandukanye by'umwihariko iyi sawasawa garlic irinda amibe igatera apeti igatuma kandi ugira uruhu rwiza cyane sawasawa garlic kandi yongera uburyohe mu ifunguro ryawe rya buri munsi ikagabanya ibyago kandi byo kurwara kanseri y'ibiha lung cancer n'ibindi byinshi sawasawa garlic urayisanga mu ma supermarket hafi ya yose muri Kigali uramutse kandi wifuza kurangura cyangwa ku bindi bisobanuro duhamagara cyangwa tukatwandikira kuri 0788 31 5958 0788 31 5958 sawasawa garlic brought to you by Triple K Plus Family Limited. Ubwo kandi ku rundi ruhande hari umusore bisa nkaho yari akuzemo cyane afite nk'imyaka 36 yaraje ku kibuga cy'indege kumuna kukanya isi ya zimodoka iramutwara ni nako kandi NiCOle we yari amaze gukurikira Sapuna kubera yuko yari yivumbuye NiCOle abarimo abwira Sapuna ati Sapuna ndakwinyize rwose wirakara Sapuna ubwo yari ahagaze maze abwira NiCOle ati ubundi ni gute GAviN akuzanira indabo nanjye dukundana atazinzaniye NiCOle ati nanjye simbizi rwose ahubwo wehe uze kubimwibariza Sapuna yese yimyoza arangije ati nibyo yigira ni yahandi ndago rwose nava kwizima ahubwo niko reka tugire vuba tugende kugira ngo bitaza kudupfana bya bindi twapanze murabyibuka neza yuko Sapuna na NiCOle bari bapanze yuko NiCOle araza kwigisha Sapuna guteka ukana akamigisha guteka ibyo neza nk'ibyo yari yatekeye GAviN ubushize ubwo muri aho kanya GAviN yaraje azana na za ndabo maze ati niko wanze indabo zanjye naguze zimenze koko NiCOle atari kubundi wakabaye uziho umukunzi wawe kuko ngiye rwose nandabo nyineye GAviN atirega nahisemo kuziha wowe mbizi neza yuko mfite umukunzi rero mbabarira uzifate rwose nta kibazo wenda ningenda uzi kuzijugunya ariko rwose zifate ahita zimuhereza ubwo Sapuna yahise azimwaka ku kanya maze ati GAviN ibi bintu buri gukora rwose ntago binshimisha na gato ubuze ushaka kugaragaza iki iyo wifata ukazanira NiCOle indabo nanaho muziranye ubundi ubugamije iki GAviN ati ese ubundi ko mbona wugize ishyari bite Sapuna narakubwiye ngo mugiye ntarabana nawe nukamvuhire cyangwa se ngo wumve yuko nawe undi mukobwa navugisha NiCOle ati ariko icya mbere ni uko mukundana kandi Sapuna ujye wizera umukunzi wawe kubera yuko kuba rwose mukundana ni uko yakurebye mu bandi bose akabona ari wehe umubereye GAviN ati mumbwirire niko wenda yakumva Sapuna ati nabyumvise GAviN ati ngawe rero reka tugende Sapuna ati nyine GAviN urebye hari utuntu nari ndimo nyine mvugana na NiCOle ubwo rero bikunze yo waba ugiye nta kibazo ndaza kugusangayo GAviN ati okay ubanguke kandi ubike yuko ari iwanjye igomba kuza ahita agenda Sapuna ati abwira NiCOle ati niko tugiye kujyana ubwo nyine ibintu byose turabikora nk'uko nyine nabikubwiye gusa ariko mbabare wigengesere kubera ko GAviN nabimenye sinzi yuko yakongera rwose no kumvugisha ngo reka tugende Sapuna NiCOle ubwo buri imodoka maze baragenda bajya kwa GAviN iwe mu rugo mwibuke neza yuko bagiye mu mupango wo kwigisha guteka GAviN ari babiri ariko NiCOle akabikora mu isura ya Sapuna ngo yiyoberanyije yipfutse mu maso tugoroke kuri wa musore twatangiye yinjira mu modoka ava ku kibuga cy'indege ubwo imodoka yamugejeje ku gipangu n'ibintu bye byose ubwo Harris abaraje uwo musore kandi aba yitwa Shema Harris yese asuzanye n'uwo mutipe bita Shema maze n'umaze ati Shema bitese Shema ati ni sawa kabisa ndabona warakamfatanye urandebera inzu sigaye ba mumani Harris ati sha rwose sinjye wari kuzahora nkodesha tu ngo reka tugende se ubwo bahise binjira maze Harris ati nizere yukozanya amadorari menshi Shema ati umva sha nga amadorari naguze ubukene umuntu abahagaze ahubwo nukunshakira akazi nkora mwana ubwo Harris ati koko se akazi ko karahari kubera yuko aho nkorera kaboneka rwose ndetse kandi na GAviN kampani yabo ni waburamo akazi rero niba ugakeneye rwose umbwire Shema ubwo yarasize ati ariko genda Harris uransekeje koko ubu urarebye ko kubona ngiye Shema ndo gukorera abantu mani
Njye urwo rwego nararurenze kabisa. Mfite amafaranga menshi ku buryo nta muntu umwe rwose muri uru Rwanda wambera bosi. Ahubwo abiyita aba bosi bose njyewe rwose nanabayobora. Harisa ati kandi Shema, nawe rwose ndumva ugifite akageso ko kwiyemera mwana. Ubu se koko urumva ari wowe ukize mu Rwanda rwose? Mana ni koko uri inzu usaza wiyemera? Shema atari ko si ukwiyemera kubera yuko ibintu rwose biriho mana. Urakeka imyaka namaze muri Dubai narabaga ndimo ndakina nzanye amafaranga yaya ndutabara ahubwo weho komeza umbere inshuti nziza maze urebe ngo isiraza kukubana ubuki ndakubwiza ukuri mfite amafaranga nyemerera gushaka abagore barenze batanu nyagasani Harisa ati bivuze ibyo bimaze iki niba kugira amafaranga menshi bituma umuntu ashaka abagore benshi nzigumana nawe mfite rwose nshaka umwe Shema ati nivugiraga mane si ubwo urumva nabikora ahubwo se GAviN namubona gutera ko duheruka kuvugana kera Harisa ati n'ubu ngubu ubishaka rwose wamubona ariko Shema ati nkeneye kumubona rero wanshakira ukuntu twahura ariko ngo asigaye ari umukire ngo Kigali yose iramuzi Harisa ati sha nyine umukire rero reka nze muhamagare turebe yuko twahuza mukabonana yari yarigize ntagikwe none ejo bundi ngo azagikora n'umukobwa rwose umubyaye Shema ati koko se Harisa ati cyane rwose umukobwa ufite imyaka 32 kandi GAviN afite imyaka 30 Shema ati ko numva se ari nyogokuru we niyo mpamvu nta mugore nzashaka rwose ngiye mana ngiye nzimenyera ibyanjye n'ubundi abakobwa bose basigaye bakunda amafaranga Harisa ati ntago ari bose mana Shema ati niye se wakura umukobwa udakunda amafaranga none y'abakobwa beza bo bayakunda rwose nk'abayaruzwe njye nanashatse umugore rwose ni ukujya kumukura kure cyane nka za Nyabihu cyangwa se za Rubavu ubwo Harisa ati nzakurangire se hari umukobwa mwiza nyine nabonye witonda ubona yuko nyine atari umusirimu cyane kandi rwose yava mu mugore mwiza gusa ariko ni GAviN uziranye nawe Shema ati ngaho se munshakire mane Harisa ati turaza kubaza GAviN Rikatugaruke kuri NiCOle ndetse na Samu ngo bari bageze kwa GAviN maze bambara kimwe neza baripfukiranya mu maso maze Samu ajya mu gikoni nuko Samu atangira kwihamagarishwa ati sheri kutaza GAviN ubwo yaraje ati ibyo se ni ibiki wikoze ni corona uri kwirinda cyangwa Samu ati nyine GAviN njyewe iyo netse mbikora nipfutse kubera yuko impumuro y'ibiryo nyine biri kuri gaz nerarerije kandi nteka navuga GAviN araseka ariko rwose ibazo biragwira ese waba uzi yuko nize ubuganga mu bintu byose nize nta kintu nzi gituma rwose umuntu arwararije kubera impumuro y'ibiryo biri kuri gazi noneho ngo utiye kutavuga iyo myumvire rwose uyireke kugiye kunyigisha se ubwo urumva nyine ndabimenya gute utarimo kuvuga iyi Samu ati nyine ndateka gake gake uwe nukurikira uraza kubimenya GAviN ati ko numva bitaraza korohara ngaho tangira nyine unyigishe Samu ati nyine genuza nyine telefone yanjye tsize mu cyumba hategira umuntu uza kumbura GAviN ati no kuntuma se kandi birimo ubwo umutipe yise agenda NiCOle ubwo kandi wari wambaye nka Samu neza nawe yipfutse mu maso ahita aza akabwira Samu ati Samu ko numva mfite ubwoba Samu ati kugira ubwoba rero biraza gutuma badufata we tuza namubeshye kandi yabyumvise ntago ari bukuvugishe nta nubwo ari bukubwire ngo wipfukure wowe ukora utuntu twose witonze kugeza usoje guteka nkaza kugusimbura kandi rwose wigira ubwoba ubwo Samu yahise agenda NiCOle araza ajya mu mwanya wa Samu GAviN ubwo yaraje amuhagarara iruhande maze aramubwira ati ngaho tangira rero nibuka neza yuko GAviN azi yuko ari kubwira Samu kandi ari NiCOle uhagaze aho ngaho NiCOle ubwo yaratangiye arateka bikora neza rwose ubona yuko nta n'igihunga nta no guhubuka maze GAviN aramwitegereza arabwira ati nari nzi yuko rwose ibintu byose ubikorana ubwibone none ndabona no guteka ubikora neza mise njya mu rukundo nawe NiCOle yaramurebye GAviN ati ndabona wagize n'amaso meza di ahita amufata
ubwo yahise amufata aramubwira ati sapuna ngiye rwose ndabangamiwe pe ndakwinginze kuramo ibyo bintu bigupfutse kandi nutabikora ndabyikorera nyagasani NiCOLE yahise amwirekuza maze GAviN atari ko subundi ufite ikihe kibazo ngaho sawa nta kibazo ukomeza uteke nago nongera kukuvugisha ubwo GAviN yicaye hirya ari nako akomeza kumwitegereza arebye abona nta nzara afite kandi sapuna zifite yahise amubaza ati sapuna ko mu kanya wari ufite inzara byagenze gute NiCOLE yahise yikanga maze GAviN aramwegera aramubwira ati ngenda arambiye rwose kukubona wipfutse ikureho ibyo bintu NiCOLE ubwo yanze kugira ikintu avuga maze agiye kugenda GAviN ahita amukurura maze ibyo yari yipfutse byose bihita bimuvaho bose barikanga GAviN ati NiCOLE ni wowe sinabyizera urakura iki hano se NiCOLE ati nyine narimbaye ndi guteka kuko sapuna afite ibindi bintu ahugiyemo GAviN ati koko se wabivuze neza se ko atazi guteka uragira ngo hari icyo bitwaye ariko abakobwa mugira ubwenge buke koko ubu mwarebye mubona kuko mugomba kungira injiji bwese amagara cyane ati sapuna sapuna ahantu hose uri ibwirizo uze rwose niraza kukwirebera NiCOLE ati rwose ndakwinginze nturakare nyine nagombaga kumufasha GAviN ati none ushyigikiye amafuti ye yifata mbeshye ngo aziguteka nawe umufashe kuko mu mpindura injiji natekereje ko byibuze uze ubwenge utekereza neza ariko rwose nawe uri injiji NiCOLE ati ndabizi rwose ko ndi injiji kubera yuko nabimenye umunsi namenyaga yuko ngiye kubyarira iwacu ariko si byari ngombwa yuko nyibutsa yuko ndi injiji nari nsanzwe mbizi GAviN ati NiCOLE mbabarire niba mvuze nabi pe ubwo yahise ahamagara ati sapuna navuze ngo uva y'ahantu hose wihishe vayo hano sapuna ubwo yaraje maze ati GAviN rwose mbabarira nakundi nari kubigenza kandi iyo nkubwire yuko nazi guteka wari kunyanga GAviN ati ubuse koko nibwo ngiye kugukundara ntaweho nana NiCOLE mwese muri bamwe ubwo fone yahise isona maze aritaba ati alo meze bon nakora se muri wikendi ya ndi mu rugo iwanjye oke nareba indaje sawa ubwo yarakupye maze arangije ati sapuna urumva kuko igihano kigukwiye ari ikihe sapuna ati mbabara ni ukuri ntabwo nzabyongera kukubeshya GAviN ati ngo babarire ubundi se ubwo urumva koko nashaka umukobwa utazi guteka ninde wajya ateka se ubwo mwasohoka mu nzu yanjye genda kandi wibagirwe kugaruka ukundi hano nyagasani sapuna ati GAviN ni ukuri ndakwinginze mbabarira rwose winyanga ndabyemera yuko nakoze amakosa nka kubeshya ariko ntabwo nzongera rwose nahita ntangira no kwiga guteka GAviN ati sinkunda umuntu nsaba imbabazi sapuna rero wivunika kandi rwose nifitiye gahunda ngiyemo ubwo rero nurambirwa ufunga inzu yanjye maze ugende ariko ntutekeze yuko hari aho rwose nzongera guhurira nawe sapuna ati GAviN ndakwinjiza rwose mbabarira arapfukama ati ni ukuri kandi ndagukunda urabizi byose ni ukugira ngo byibuza ndebe yuko nagumana nawe GAviN ati wiki araseka tereka kasa kumirora ibyo kumuntu aseka nibyo byaje ryari sapuna ati nyine urabizi iba mama bacu baduhuje rero nyikubona nahise nkukunda kandi rwose winakariza icyizere ntabwo nzongera kukubeshya GAviN ati sapuna usibye n'ibyo ngibyo rwose njyewe mba numva rwose ubwo NiCOLE ahita muca mu ijambo atari ko rero kubabarira buriya ni ibintu by'ingenzi cyane GAviN yego sapuna ntazi guteka ariko ejo cyangwa ejo bundi azaba rwose abizi rero w'imwanga kubera iby'uyu munsi GAviN ati kuki umuvugiye se NiCOLE ati kuko nzi neza yuko urukundo rubabaza no kuba uri ukunda kandi nabizi birababaza GAviN ati bivuze ngo rero buri muntu wese uri mu rukundo wamwumva NiCOLE ati cyane rwose GAviN ati okay niba ushaka yuko mbabarira sapuna rero urabanza wemere ibyo ngiye kukubwira NiCOLE ati nta kibazo GAviN ati buri munsi nzajya nkohereza amafaranga uteke unzane ibyo kurya iwacu no mu gihe kandi ndi ku kazi nabwo ujye ubizana sapuna ahita ahaguruka ati wiki GAviN ati nari mvuze ngo nzajyamo amafaranga NiCOLE ahahe ateke anzanire ibyo kurya iwacu no ku kazi kandi azajya anzanira
kubera yuko no mukobwa ateka neza kubera yuko nabi wacu bose nta numuzi guteka nkawe nyagasani ubwo sapona tari kubundi wabaye uti kuki ukomeza gushaka icyatuma uyu mukobwa yegera hafi yawe GAviN ati aha nari nzi yuko ahubwo utabibona ubundi surire gubaza ubona musa ubwo sapona ati inda kubekize ko ngiye nasa n'umuntu nk'uyu nguyu yewe no guteka nyine no kwirirwa yicaye iwabo GAviN ati cyo ngikiro nicyo kimugira mwiza kukurusha ndetse rwose niyo warara ugenda nago wa mugwa mu ntege sapura ati ariko subundi waramukunze ngo bimenye ngaherura nyine maze ndebe aho uzamujyana GAviN ati ese kuki utigirira icyizere gusa reka nigendere ubwo niko uraza nyine kumbwira aragenda Sapuna ahita abwira NiCOle atari kubundi nkawe wajyaga hehe niba udashobora gukora ibintu byose neza nk'uko byapanzwe wajyaga he koko n'ubundi nakuntu ari kubikora neza ureba GAviN nasiki ubwo rero wagiye uriryagagura umuterekeri iyo myiso yawe utuma kubona nkaho uzi uko byatuma gukunda ariko abantu mwagiye mumenya koko aho mubarizwa niba utanireba ngo umenye n'icyiciro ko kubarizwamo nta nubwo wabaririza wowe uri umukobwa w'umutindi uciriritse rwose niko wabyariye ni wanyu ubyara n'icyana kitagira se nyagasani NiCOle ati namaza ariko na wasiki yego rwose ndi n'umutindi rwose nabyariye ni wacu ariko se nkawe uruwo kurya gusutana tete wiri gugeretse kaguru ku kandi mu biro wabuze ni wagukura iwanyu wenda kugumirwa ngo ufite za mafaranga da ngaho jyana ayo mafaranga yawe azakubera umugabo cyangwa azaguha umwana byibuza nawe urebe yuko waba umuntu nk'abandi ubwo sapuna yise arakara amaze arambwira ati niko cunga amagambo yawe uri kuvuga NiCOle ati wa mukobwa we rwose n'utitonda uzarinda upfa utanabonye n'ukubaza uko witwa uretse GAviN wakuyobeye watanakuzi NiCOle ubwo ari warakaye mahise yigendera ubwo kandi sapuna nawe asigaraho ngaho ababaye Amasaha yaciyeho maze ubwo tugaruka kuri GAviN yicaye ahantu mu karesitora ubwo Harris na Shema wa mutipe wari uvuye hanze abaraje baraza barasuzanya rwose nabo maze baricara ubwo Harris ati GAviN amakuru se GAviN ati ni meza kabisa none se uyu ni Shema cyangwa n'undi muntu ibaze yuko ndi kubona ari ubwa mbere mubonye mani Shema ati hari umuntu waririmbye ngo iyi Imana yakwibutse nyine barabazanya ngo niwe cyangwa siwe baraseka maze ubwo GAviN ati ndabona Imana rwose yarabikoze nubwo wagiye ukanyibagirwa wa muswa we Shema ati mani buriya rero ugeze mu mafaranga hari igihe nyine bibagirwa abantu gusa Harris we twaravuganaga ngende nakwibukaga mani nuko nyine nabaga muze tu ahubwo se amakuru y'ubukwe bwawe na nyogukuru wacu GAviN atareba Harris ati ariko wagiye uneza abantu mani bose koko Harris ati nyine tubwira itariki y'ubukwe no mukecuru ibindi bireke GAviN ati nago sapuna ari umukecuru mani kandi niyo yaba ari umukecuru si ngombwa kubivuga kubera yuko urabizi neza yuko nawe uri mu bantu bamitiyemo niho ubukwe rero bwo nago rwose turabiganiraho neza ariko si kera kubera yuko rwose maze gusaza nangirega Shema ati jyamaye erega ndumva gahunda ikomeje Harris ati usibye ko hari ikindi kintu nyine Shema gukeneyeho GAviN gusa ariko sinzi niba uraza kumufasha GAviN atubwa icyo ni igiki Harris ati ariko ivugire mani Shema ubwo Shema ati GAviN nyine nkeneye ko ndangira umukobwa mwiza tuzabana kubera yuko njyewe sinzi ko nabona rwose uwo nizera gusa ariko byibuza umfashije uwo wanshakira nakemera pe GAviN ati kandi ubu ngubu ntiharise wakuneje nanjye baramunshakiye ariko ngo mushakire nawe Harris ati ariko rero uriya mukobwa washikutirira muri ofisi ye nabonye ari mwiza rwose reka tumurangire umujama wacu GAviN ati ngo iki uriya nago baba baberanye mani mureke mureke no kumuvuga rwose Shema ati nyamara niba yavuye umugore mwiza rwose wampuza nawe mani GAviN ati nguza nawe se mu biki ni umuturage nta nubwo wamwemera Shema ati uwo muturage rero njye niwe nishakire kuba ariko sinye n'abanyamuki nshaka umwe nzajya mereza amafaranga akagura ibyo akeneye ariko nyine wadakora akazi karako kwita ku rugo gusa GAviN ati nakubwiye ngo nago naguza nawe kandi nyine nuko bimeze nyagasani Shema ati oke nta kibazo mani ubwo Harris ati none se GAviN kumuza nawe koko bigutwaye iki ko n'ubundi ufite uwawe waretse nawe akagira uko yigenza GAviN atari ko rero menya rutumva neza
ko nakubwiye yuko ntabahuza n'iki kintu ushaka kumva. Shima ati ese basi yitwa ndi? GAviN ati nabyo nkubwira nabyo nyagasani. Shima ati aha, hano hantu ariko harimo ikibazo kabisa. Ko nago ndi kumva ukuntu ziranye n'umuntu ukabutamuza nawe kandi n'ubundi ufite umukunzi wawe, noneho kandi no kumbwira izina rye bikaba bibaye ikibazo. GAviN ati shamba barara mwana Shima, bivuga amagambo menshi. Niba nanze ikintu nyine mba nacyanze, ntabwo naguza nawe kandi ibyo ngibyo rwose nabyibagirwe. Shima tubwo se kuba inshuti nawe bimaze iki koko niba ngusaba akantu gato nk'ako ngako kanga? Gusa ariko ntabwo ari byiza mana itaguru ku mutipe aramubwira ati menye yuko mbabaje kandi ibi ngibi ucunze nabi rwose wazabyishyura ubuzima bwawe bwose. Shima ahita yigendera. Harise ati GAviN, ni iki gitumye koko ukora ibi ngibi? GAviN ati mani simbizi pe, nanjye ubu ngubu sinzi ukuntu biba binjemo, gusa ariko ndumva nashimishwa no kubahuza rwose. Ubwo Harise ati nyamara mani, ndumva ibyawe ari ibindi bindi, gusa ariko wisubireho, ushaka ukuntu wegera Shima umuganire kubera yuko arababaye kandi aravuga akomeje. Akubwiye ko uzabyishyura rero kandi bitinde bitebuke. Uzabyishyura pe, niyo mpamvu nakugira inama yo kwisubiraho. GAviN ati oya, ntabwo njye nakisubiraho kubera yuko sinshobora gukora ikosa iyo kuba natuma hari umusore rwose wegera NiCOLE. Harise ati ah, kumbi yitwa NiCOLE. GAviN ati cyane rwose pe, buriya rero bro wamubonye gake kuko uriya mukobwa ubundi ni mwiza ku rwego rwo kumuha ikamba rya Miss ati yamamaje. Harise ugahita aseka ati ariko ntugakabye mwana. GAviN ati mani sinzi niba rwose indwaye amaso, gusa ariko mbona ku isi yose nta mukobwa umuruta, rero mba numva undi musore rwose utari njye yamukunda nabi, ni nayo mpamvu nizeye Shima ntashobora gutuma namubona. Harise ati ariko rero Shima afite gahunda mani. GAviN ati oya, atazamubabaza kandi rwose amakosa yaba ari ayanjye kuko ninjye waba wabahuje, rero nawe rwose umfashije ntiwazagira ahantu na hamwe rwose muzahura uriya mukobwa. Ubwo bwarije NiCOLE iwabo yari yicaye hanze, nuko abaje umugabo yari yasinze afite n'icupa mu ntoki agwirirana. Papa wa NiCOLE wari urimo kuvuga rutava mu kanwa ati uyu munsi narakaye, uriya mugore wirirwa mu nsengero ataza ngo dusangire agacupa mvire mu nzu. Nawe NiCOLE umukurikira ujya gushaka se wari arwana, mwese mugere nasigarana n'umuhungu wanjye Mico. NiCOLE ati nta kibazo rwose turagenda papa, ariko jya kuryama rwose ndabona nambara gufite. Mico ahita soka ati papa ko wakabije noneho. Papa NiCOLE ati nanyweye ariko sinasinze, gusa sinshaka yuko nyoko na mushiki wawe bandarira mu nzu. Bagende nabo kunsebya gusa, mba nyicara mu bandi bagabo bakanywena ngo umukobwa wanjye yabyaye ikinyendaro. Umva mada, sohokera mu nzu. Mama NiCOLE disi ubwo yayisaza maze ati uyu munsi noneho rwose ndagukizwa n'iki mana yanjye? Ese wiriwe mugabo mwiza? Papa NiCOLE ati kirirwa imihiri n'ibihere kwa mugore we. Ubwo ndati kuko mana yanjye noneho Imana ikundinda, ubwo si n'amahoro noneho ra izo wanyweye noneho harimo ibiki? Papa NiCOLE ati hari izo wanguriye se, niba udashoboye kuzajyuza ngo tujyane gufata kamwe umvire mu rugo ujyane n'urwo rukobwa rurwaye ngo NiCOLE. Njye gatabazi sinshinzwe kurera urukobwa nabyaye ngo nongereho no kurera urunyendaro rwe. Nyagasani NiCOLE ati papa nakubwiye neza keshi, gusa ariko ntutume nkubahuka pe. Umwana wanjye ujye umukora mu buvuga rwose kubera ko sinagusabye kumubera se. Ikindi kandi nutareka izo mvugo nyandagazi ukunda gukoresha ku mwana wanjye nzakwereka uwo ndiwe. Nyagasani papa NiCOLE ati n'icyo uzanyereka se ntazi, nyowe yuko uri indaya. Indaya yananiwe no kwigikirwa isura abasore kugeza ubwo baguteye inda bakakwanga. Sha abeza bapfa ubusa koko, hababaje twebwe twakubyaye ariko cyane cyane nyoko wakonyeje. Nzaba ndora ibyo uzabwira uriya mwana cyakoze. Ubwo Arisha ahita asohoka maze ati sogoku, kubera iki wongeye gutuka mama? Papa NiCOLE ati nyoko nabwinjagira mwana wa
ubundi kuri gukura kujya takwereka papa wawe rata nuzabinjije nawe nka nyoko utazatera umukobwa w'abandi ndakabyara ikinyendaro nyagasani NiCOLE yasigaye arimo kurira maze ati ngiye rwose ubona ubuzima ngendana naburambiwe ngerageza gutuzanya amahoro ariko rwose umubyeyi uri ahangaha nagabanyoroheye amaherezo nzafata umwana wanjye tujye kugwa handi hatari hano rwose mama NiCOLE ahita mwica iruhande ati niko wirira byose bizarangira kandi abantu bakubabaza bose hari umunsi bazaseba rwose babura icyo bavuga mico musaza we atariko nukijujute kubera amagambo ya papa kubera yuko byose nukubera wowe ere kugira ubwenge buke NiCOLE ati ese koko umwana natwise munuka akavuka munuka akaba agize imyaka 6 mukinuka ubwo koko ibyo ngibyo mwamwumva ari ibiki ubwo mico musaza we ati kubera yuko nyine wakoze icyaha gikomeye cyo kwiyandarika ubu se wumva napfunwe ufite kuba utameze nk'abandi igihe cyose kiri hano papa rwose natagutoteza nange nzagutoteza gusa ariko ikibabaje nuko na musore wakemera umugore nkawe wabyariye iwabo ero rwose bimenye kandi bimenyere musaza wahita agenda NiCOLE gisubwiye bwo myongo harimo kurira ari nakabaza imana ati mana koko kuko ubizi nando hari nigeze mbigiramo ngo mbyarire mu rugo wambabariye kuko kandinda ibimbabaze ubwo ari shika kana ke disika itakamwegera maze kati mama rata wirira papa wanjye naza bose azabakubita tibyo NiCOLE gisubwiye tasika nababaye maze ati yego arishi nago nongera kurira ubwo arisha ati none se mama ikinyendaro ni igiki yo NiCOLE arikanga arebana na mama we maze ati byo ngibyo se kandi wabikuye hehe ubwo ka arisha disikati sogo kurajya bivuga nyine kandi na wa mutantine sapuna yarabivuze ndi no kwishura tica nawe yarabimbwiye ngo ikinyendaro nabwenge kigira none se mama ubwo ikinyendaro si ikintu kibi imana yanga NiCOLE ati oya arish nyine ubwo agiye kumubwira disi yabuze ikinavuga maze mama NiCOLE ati arishi reka mama wawe amere neza dore yari yababaye sibyo arish ati ariko ejo nzabimbwira umwana ahita agenda ubwo NiCOLE atarika abantu kuko nabagome nk'umwarimu kuko utinyuka kubwira umwana wa nasari ngo ni ikinyendaro bagamije iki uzi ko umwana wanjye azakura yiyanga kubera amagambo y'abantu wakina ngo ninjye muntu wabyariye mu rugo njyenyine kubera yuko mbona abantu bose batama agahenge koko ubundi ubungubu nzakora iki mama NiCOLE ati nukite ku magambo kubera yuko nyine nta muntu wabuza abantu kuvuga gusa ariko nize yuko umunsi umwe uzaba rwose umuntu wo kwifuzwa na bose NiCOLE NiCOLE ati oya mama ibyo ngibyo byararangiye ahubwo reka tunabireke mama NiCOLE ati ngo mbwire uko byagenze ibyawe na sapuna NiCOLE ati mama uriya mukobwa n'umwana mubisinye niye no kuzongera no kugira icyo mvugana nawe n'umunyagasuzuguro kabi kandi nta nubwo nazi yuko nanjye rwose gusuzugura mbizi anwara uko ashatse natuza rwose akagira ngo ndinjije kugeza nubwo uyu munsi yanutse kandi nari nanakoze uko nshoboye kose kugira ngo batamuvumbura gusa ariko nyine agakosa gato nakoze katumye nyandagaza mama burya nubwo najyamo imana njyewe gusa ariko ahari hose yitegure kuko ndamuhagurukiye haha ndazagira ngo singiye wasanzwe azi nyagasirima mama NiCOLE ati aha mwana wanjye rwose n'ibyo wakora byose ntuzagira umuntu n'umugirira nabi NiCOLE ati oya mama nta muntu nzagirira nabi gusa ariko nshaka kwereka sapuna yuko rwose ajya nyibeshyaho byararangiye maze ku rundi ruhande sapuna yari yicaye muri sari wabo nuko mama waraza mama sapuna ati ese bite kudashaka umuti w'ibibazo wateje sapuna ati mama mbabara rwose ubu ngubu ubwonko bwanjye ntabwo urimo urakora neza mama sapuna ati we rero uzazira ikintu kimwe wiyemera ku muntu nk'aho uyobe yuko ari we rwose wagufasha kugera kuri byinshi kubona ko NiCOLE ari we gisubizo cy'ibibazo byose ugirana na GAViN
byarakunaniye koko ubwo watinyutse uramutuka kuko ushaka iki urongera nyine umusaya imbabazi rero Sapuna ati mama napfukamiye Nicole rimwe aho kumujya imbere bwa kabiri sha nashaka ukundi rwose mbigenza mama Sapuna ati subwira bigenza gute nyine ko Gavin akeneye ko Nicole azajya mutekera kugira ngo akubabarire Sapuna ati ndabizi Nicole nago yabyemera ahubwo nge nibajije icyo nakora nabusa igisubizo mama Sapuna ati umva rero nkubwire Sapuna wowe je uzatumiza ibyo biryo bimeze neza Wundi bijyani wabo umubwire yuko wize guteka ari we rwose wabitetse nyina umwinginge umutakamire ndetse rwose umusabe n'imbabazi urebe yuko atazakubabarira ikindi kandi nuza n'ubwibone bwawe bizapfa ariko nubikora neza utuje nawe azatuza kumve birumvikana kuzabo bonye umwanya wo guhura na papa we utibagiwe na bashiki be urebe ngo ibintu byose birakubana uburyohe Sapuna ati eh ariko uzi yuko ari byo ubwo nyuma nzahita nangira kwiga guteka ubundi maze mbimenye hehe no kongera kuvuga ngo sinzi guteka mama Sapuna ati erega makosa nanjye ninjye wakureze bajeyi abandi bakobwa ku myaka 12 babazi guteka ariko ugize 30 utabizi koko kandi wa mwana wenda kuribukanira ubwoba Sapuna ati gute se kandi ubwo ratangiye mama Sapuna ati ese waruzi yuko nyandeba umuntu nabashe kuba namenye hazaza he Sapuna ati koko se ngaho ndeba umbwire rera hanjye mama Sapuna ati we Sapuna ndabona kubera ubugoryi bwawe uzabura Gavin kandi rwose nabo Gavin azajya kure kubera yuko azajya kuri Nicole Sapuna ati winci intege ariko mama mama wati eh we gusa nucika intege gusa ariko nutitonda uzabura byose da Byatinzwe ku kimwe mu masaha ya saa sita gutyo kwa Gavin yari yicaye muri sala ari kumwe na Gwiza muri aho kanya bwa hari umuntu wakomanze Gavin ati uwo muntu se kandi naciye ko ku gipangu wafunze abashyitsi muhorana kandi mwebwe nibo bazatuma ngiye nzajya kwibera mu nzu yanjye genda ureba ari ndukomanze Gwiza ati ibyo ngibyo ntabwo bindeba mani nta muntu kandi dufitanye gahunda nawe genda ureba ari ndukomanze Gavin ati gikomeza unsuzugure sha Isaguruka aragenda arafungura maze atungurwa no kubona ari Nicole afite ibintu byinshi mu ntoki maze ati Nicole ni wowe araseka ati none suransuye Nicole ahita amuhereza ibyo yaramuzaniye maze aramubwira ati ni ibyawe nkuzaniye Gavin arase kubona yuko rwose asa nk'umuntu wishimye nuko ati sinabyizera pe ni ibyo kisubu ngo ubunzaniye Nicole ati nyine nibyo nagutekeye niwambwiye ngo se nge ngutekera nkuzanire Gavin atari ko n'amafaranga nari naguhaye Nicole ati nayashatse Gavin ati ndumva bindenze ngaho nyine injira bahise binjira maze gwiza ati uyu niwe Nicole ubwo barasuzanyije maze gwiza ati wow shani mwiza umeze gute se umukazana wacu Gavin ahita amureba bararebana nuko gwiza ati eh nakwinshuti yacu mwise umukazana wacu kubera nyine Gavin yanze kutwereka umukazana Rero naringize ngo ni wowe Gavin ati uravuga gurashaho none se rataniko utekereje ute kubinzanira Nicole ati nyine byanjemo tu nta nubwo narinzi wanyu nuko nyine nabaririje Gavin ati ah mbega umunsi mwiza uyu munsi rwose nzawandika mu minsi yaba yarambereye myiza rwose mu buzima Gwiza bwira mama nasangwa bazi hano Gwiza ati okay reka mbabwire ubwo ku muryango kandi hari undi muntu wahise ukomanga maze Gwiza ati uwo se kandi nindi ahita ajya kureba ari ndukomanzi ubwo Nicole se abaza Gavin ati nuse Gavin ufite undi mushyitsi Gavin ati oya ahubwo nyine uwo nguwo sinzi ari nde rwose reka njye kureba ari ndu ubwo baragiye barafungura amazugo batungurwa no gusanga ari Sapuna nawe azanye ibindi bintu amera nk'utunguwe yagasana ubwo Sapuna ati Gavin nyine naraye nize guteka uturu nyine tworoheje None nagutekeye nari nkuzaniye kandi rwose mbabarire ku byabaye Gavin ati okay ni byiza gusa ariko wakisubira yuko bera yuko uwo nabisabye yabinkoreye yabizanye Sapuna ati atungurwa ati ushatse kuvuga iki Gavin ati Nicole nyine yanekeye arabinzanira kandi niba nibeshye niwe nabisabye ntagari weho rero rwose subira nayo ibyo ngibyo warunzaniye byawe
Nyagasa nubwo sapuna ati nizere yuko ari kuri kunyinisha. GAviN ati okay, ngahinjira nyine wirebere. Sapuna ubwo yarinjiye maze atungurwa no kubona NiCOle yicaye aho ngaho n'ibiryo yazanye biri aho ngaho, maze ati NiCOle urakora iki hano? NiCOle aramureba byonyine niyavuga. Sapuna ati niwe ndimo ndabaza sinyine kutavuga, urakora iki mu rugo rwa boyfriend wanjye wanshinziwe? Nyagasa NiCOle ati ni boyfriend wawe si umugabo wawe, bivuze ko rero igihe cyose byanahinduka. Sapuna ati utamenyera wagakobwa we. GAviN ahita abwira Sapuna ati nese ubwo avuze iki kitumvikana? Ubwo Sapuna atari kunuga kikira amafuti nawe, ni gute akuzanira ibiryo kuko hano ari njye dukundana? Ubundi se atekereza yuko iwanyu mudateka? Ubwo NiCOle wacu witonda kubi, hano ho rwose yamukuriye agahuku. Nuko arinjye ati Sapuna sinzi icyo wibonyemo, urabizi rwose njye nubaha umuntu nyubaha, narakubashye bihagije ariko we rwose ntabwo washatse kunyubaha. Rero uyu munsi niteguye guhangana nawe rwose mu buryo bwose bushoboka Nyagasani. Sapuna ati sokano ugize vuba, NiCOle ariko ntabwo ari we wanzanye hano, ikindi kandi hano nta nubwo ari iwawe. Ubwo Sapuna asakuza cyane ati ndavuze ngo sokano wanshinziwe. Nyagasani atangira gutongana mu rugo rw'abandi. Ubwo Sapuna n'uburakari bwishi yahise ajugunya bya biryo hasi yarazanye byose birameneka. Ubwo n'umujinya mwishi arangije ahita uratekereza bizagenda gute mu gihe gikurikira? Andika igitekerezo cyawe muri comment utubwire uko wumva bizagenda ubutaha. Njye nitwa Samu, reka dusubire mu gihe gikurikira. Make sure subscribe. I love you guys.